Banyarwanda banyarwandakazi twongeye kubasuhuza ni shene yanyu, shene ibagezaho amakuru ataboretse, ibagezaho amakuru atarimo itekinika, shene yanyu amashira kinyuma, kugira ngo mubashe kuyinjiramo neza mu kwishakisha mwajya mwandika amashira kinyuma mukongeraho umubare kabiri, bizajya bituma mutayitiranya n'indi shene byaba bifite izina ryenda gusa. Duherukana tubagezaho amakuru y'intambara ihishwa benshi, intambara yagizwe ubwiru, intambara idakunzwe kuvuga cyane nyamara irimo guhitana abantu benshi, irimo guhitana abasirikari batari bake cyane cyane ku ruhande rwa RDF. Intambara irimo kubera mu majyepfo y'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Iyo ntambara ikaba ihanganishije inyeshyamba za FLN zikunze kugaba ibitero byinshi cyane, ibitero bitari bike ku birindiro bya RDF, kandi tukaba dufite amakuru y'uko RDF irimo kuhatakariza abasirikari batari bake, barimo abasirikari bakuru ndetse n'abatoya. Hari abamajoro bamaze kugwa muri ibyo bitero, tuzabagezaho amazina yabo. Hari umusuriye twabwiye izina rye, hari n'abasirikari bato bamaze kugwa muri ibyo bitero, cyane cyane abenshi baguye mu gitero cyabereye i Ruheru, abandi baguye mu bitero byagiye bibera mu Bweyeye, aho haguye abasirikari benshi cyane. Nubwo tuzi yuko n'ahandi za Nyabimata ndetse no mu tundi duce hajya hagwamo abasirikari batari bakeya, ariko rero nk'uko twabibagejejeho muri ino minsi, ibitero by'izo nyeshyamba muri uku kwezi kwa 12, muri uku kwezi turimo turangiza umwaka, byariyongeye ku mpamvu tutarasobanukirwa neza, zongeye ibitero bikomeye. Tuzi ko umuhuzabikorwa cyangwa se ushinzwe ibikorwa bya gisirikare General Major Jiva Antoine yari yavuze ko atazongera kujya ati igihe kinini asubiza ibitangazamakuru bya Kigali, Rwanda Tribune n'igihe.com, ko azajya asubirisha ibikorwa. Ese yaba ariyo mpamvu ibinyamakuru byongeye kwandika bivuga yuko FLN itakibaho, yahungiye muri Congo ikishyira mu maboko ya MONUSCO? Byaba ari yo mpamvu inyeshyamba za FLN zirimo kwigaragaza cyane mu bikorwa bya gisirikare, mu bitero bikomeye zirimo kugaba ku ngabo za RDF? Twabonye kandi ko ibinyamakuru bibogamiye kuri leta bikunze kugerageza kwitangurana, bigahisha ko iyo ntambara ihari, bikabeshya ko FLN itakibaho, nyamara yo irimo kugaragaza ko ihari koko, kandi ku kibazo cy'intambara twibwira ko cyoroshye gikomeye cyane. Kimwe n'uko hari n'abandi bavuga ko barwanya ubutegetsi bwa Kigali, cyangwa se batavuga n'ubutegetsi bwa Kigali, ariko nabo ubona bagerageza guhishira ibyo ntambara, cyangwa se ukabona batifuza ko yanavugwa rwose. Uyu munsi rero ejo hashize ku itariki 21, mu ijambo rya Perezida wa Repubulika Paul Kagame rirangiza umwaka, yiyemereye ko muri kariya gace k'amajyepfo hari ikibazo cy'umutekano muke. Kugerageza gukemura ibibazo by'umutekano mu karere. Turacyakomeza kugerageza uko twafatanya n'abaturanyi, ibihugu bindi byo mu karere. Inzira ni nziza, hari byinshi bigenda bigerwaho. Hari bitararangira neza, ariko umutekano mu gihugu hose umeze neza. Akabazo kakiriho kari mu majyepfo ku mupaka n'abaturanyi b'igihugu, abaturanyi n'abavandimwe b'igihugu cy'u Burundi. Hari ibiganiro biriho, dukomeza gushakisha uburyo umutekano utahungabana uva mu baturanyi. Ngira ngo amaherezo bizabonerwa umuti. Yakoresheje amagambo agerageza kudakura abaturage umutima, aravuga ngo muri kariya gace k'amajyepfo tuhafite akabazo k'umutekano muke, yakise akabazo. Ariko iyo umugaba w'ikirenga burya iyo yemeye ko mu gihugu harimo ikibazo cy'umutekano muke, akemera ko agace kanaka ingabo ze zihafite ikibazo, ko hari umutekano muke, n'uburyo u Rwanda rukunze kuririmba ko rufite umutekano uhagije, burya n'ijambo risobanuye byinshi. Abajyaga bajijisha abantu babwira abantu ko amahoro ahinda, kuko bo bibereye mu mujyi wa Kigali wenda bitarahagera, ni basigeho bo kugumya
gushinyagurira abanyarwanda batuye muri kariya gace, bakumya gushinyagurira ingabo za RDF ziri muri uwo muriro, kuko intwaro barwanisha ndumva ari intwaro zicira umuriro, ntabwo ari imyambi n'imiheto. Turashimira perezida wa repubulika rero Paul Kagame kuba yagerageje kunyomoza biriya binyamakuru bibogamiye kuri leta, cyane cyane Rwanda Tribune isigaye yandika ukibaza ikirwana nacyo, ibeshya abanyarwanda, ishaka kurindagiza abanyarwanda, ibabwira ko nta kibazo gihari nyamara ikibazo gikomeye. Turiringira yuko ubwo perezida wa repubulika Paul Kagame yemeye ko hari ikibazo cy'umutekano muke, ahishuye yuko mu majyepfo hari ikibazo cy'umutekano muke, afata n'iya mbere na leta yiwe kugira ngo bagishakire igisubizo. Abanyarwanda barambiwe intambara, babaye mu ntambara nyinshi. Leta rero ishobora gufata iya mbere ikagerageza kureba impamvu iyo ntambara iriho, igatekereza n'uburyo yakemuka. Twe turavuga tuti abana b'u Rwanda ntabwo bagombye kujya gutanga ibitambo, abasirikari bacu ba RDF ntabwo bagomba kugumya kumena amaraso ku ntambara idasobanutse. Abo barwana n'abanyarwanda, ese nta buryo haba kubatega amatwi, haba ibiganiro, abantu ntibagumye kugumya gukinisha iya ntambara ishobora kuzatugeza kure, ishobora kuzadutera ibibazo bikomeye. Mwumve aho perezida wa repubulika yavuze ko ikibazo gihari, akagerageza gukoresha ijambo ryo gusa nkaho akigira gitoya, avuga ati hari akabazo. Ni inshuro ya mbere yemeye ko hari ikibazo cy'umutekano. Muzi ko abasirikare bakuru barimo nka James Kabarebe bakunda kuvuga yuko nta watera u Rwanda ngo hamara isaha imwe gusa, nyamara ziriya nyeshyamba za FLN zamaze imyaka nk'ibiri. Kandi RDF rwose, abasirikare ba RDF barimo gupfa ari benshi, kandi byanze bikunze dutekereza yuko no mu nyeshyamba zitera, nubwo tutabimenya, abahasiga ubuzima, kuko nta busangira n'udakora. Ariko nkavuga ni hagombye kuboneka umuti, hagombye kuboneka igisubizo. Leta y'u Rwanda nive ku izima ikemura icyo kibazo, kugira ngo abanyarwanda tubone amahoro, abanyarwanda tubone umutekano. Banyarwandakazi, nimushishoze mumenye ibibera muri kariya gace, mwo kugumya gushukwa n'abagashize bibereye i Kigali, bajya kuri murandasi bagashishimura bababwira ngo ibintu ni mahire, ibintu ni amahoro. Nyamara hari ikibazo gikomeye, hari ikibazo cy'intambara ifite ubukana hariya mu majyepfo, kandi abana banyu bari mu gisirikare, abavandimwe banyu barimo kubatakariza ubuzima ari benshi. Ubutaha tuzabagezaho andi makuru mashyashya, turimo gutohoza, twirinda kubagezaho amakuru tutarabonera gihamya, tutarakuraho iperereza rihagije. Dufite amakuru menshi, mukomeze mukurikirane iyi shene yacu, tuzabwira akari murori ku bya ruriya rugamba, ku byiriya ntambara irimo kubera mu gace k'amajyepfo. Icyo tubasaba ni ukwiyabonesha mukanda hariya kuri iriya nzogera, kugira ngo amakuru ajye abagereraho igihe, amakuru y'amashirakinyoma, amakuru adatekinitse, amakuru adafifitse. Twongeye kubifuriza kurangiza umwaka neza no kuzatangira neza umwaka w'2021. Turiringira yuko ikibazo cy'umutekano muke kizaba cyabonewe igisubizo, ubwo perezida wa repubulika yemereye ko gihari. Burya iyo umuntu ajya gukira agomba kubanza kwemera ko arwaye. Mugire umunsi mwiza, naho ku kiganiro tuzagirana muri ino minsi, turimo gukorera ubucukumbuzi, turimo gukorera iperereza kugira ngo tujye tubagiraho amakuru nyayo, amakuru yizewe. Murakoze, turabashimiye, mugire umunsi mwiza. Kugerageza gukemura ibibazo by'umutekano mu karere. Turacyakomeza kugerageza uko twafatanya n'abaturanyi, ibihugu bindi byo mu karere. Inzira ni nziza, hari byinshi bigenda bigerwaho. Hari bitararangira neza, ariko umutekano mu gihugu hose umeze neza. Akabazo kakiriho kari mu majyepfo, ku mupaka n'abaturanyi b'igihugu, abaturanyi n'abavandimwe b'igihugu cy'u Burundi. Hari ibiganiro biriho, dukomeza gushakisha uburyo umutekano utahungabana uva mu baturanyi. Ngira ngo amaherezo bizabonerwa umuti.
kugerageza gukemura ibibazo by'umutekano mu karere. Turacyakomeza kugerageza uko twafatanya n'abaturanyi ibihugu bindi byo mu karere. Inzira ni nziza, hari byinshi